Urwenya uduce 10 dusekeje kurusha utundi, part 1. Akambere. Umukobwa ati: "Mukundwa, ufite telefone nziza." Umuhungu ati: "Urakoze." Umukobwa ati: "Wayikuye he?" Umuhungu ati: "Niyo natsindiye mu masiganwa." Umukobwa ati: "Mbega byiza! Ubwo se mwirukankaga muri bangahe?" Umuhungu ati: "Twari batatu gusa, kuko yari ngewe, nyirayo n'umupolisi." Aka kabiri. Abagabo babiri bagiye gutega imodoka, basangira basize, bayibona irenga mbese amarembera, irenga hirya gato, nuko bayirukanka inyuma bombi. Bayigezeho, umwe muri bo ayurira igenda, undi arasigara, ariko usigaye asigara aseka yatembagaye. Ubwo nabarebaga imbere yanjye, nuko mugezeho ntese: "Aho kubabazwa nuko imodoka igusize, ahubwo urimo guseka?" Nawe ati: "Wa mugabo we, nawe umenye ikinsetsa nawe watembagara." Atuzi ko uriya ugiye ahubwo yaramperekeje. God have mercy upon us. Aka gatatu. Umubyeyi yabwiye umukobwa we ati: "Mwana wanjye, hanze aha hari ibishuko byinshi. Uramenya umuhungu nagukora ku ibere uzamubwire 'don't', nakora ku ikariso umubwire 'stop'." Hashize igihe umukobwa aratwita, nyina abimenye amwuka inabi ati: "Kuki utumviye ibyo nakubwiye, wacyohewe?" Umwana amubwira ko yavuze ibyo yamubwiye. Nyina ati: "None se yaguteye inda ate?" Umukobwa ati: "Hose hakoreraga icyarimwe, nkamubwira ngo 'don't stop'." Aka kane. Umugabo yagiye gupfa, asiga abwiye mugenzi we wari inshuti ye magara ati: "Nujya unywa inzoga, ujye ufata amacupa abiri, rimwe ryawe n'irindi ryanjye, mu rwego rwo kunyibuka." Nuko uko agiye mu kabari agatumiza amacupa abiri, umukobwa ukora mu kabari aza kumubaza impamvu, undi nawe amusobanurira impamvu ituma afata amacupa abiri buri gihe uko atumye inzoga. Bukeye yaje kugaruka muri ka kabari, abwira wa mukobwa ngo amuzanire icupa rimwe ry'agasembuye. Umukobwa amubajije impamvu noneho adatumyeho amacupa abiri nk'uko bisanzwe, wa mugabo aramusubiza ati: "Njye navuye ku nzoga, zari zitangiye kumbera indengakamere, nitahira mu bihuru kandi mfite urugo. Iri ntumye ni irya mushuti wanjye wapfuye." Aka gatanu. Umukobwa yagiye gushaka umugabo, mbese agiye gushyingirwa, asanga mu nzu y'umusore nta kintu kirimo, biramushobera. Abaza umukunzi we ati: "Ese waje kunshaka uzi ko nzatungwa n'iki? None se nzaba mu rugo rutagira ikintu na kimwe?" Umusore nawe ati: "Mbabarira, mukundwa wanjye mwiza, rwose ntiwibuka ko iminsi yose twaganiraga nakubwiraga ko ari wowe mfite wenyine?" Ati: "Nta wundi, ni wowe wenyine, nta n'ikindi narenzaho kuri wowe." Aka gatandatu. Umukobwa yatwaye inda itateguwe, ese abimenye ararakara, amutegeka kujya kumwereka uwayimuteye. Baragenda bamugeraho, ariko umusaza yakunje isura bihambaye. Umusaza ati: "Niko sha, ni weho wanereye umwana inda?" Umusore ati: "Ni njye muzehe, ariko reka mbanze nanakuzimanire." Umusaza ati: "Kazimanirwa n'abazimu, nta soni?" Umuhungu abamuciye mu ijambo ati: "Tuza musaza, inda sinayihakanye, ni njye wayimuteye. Nabyara umuhungu nzaguha coaster 2 na miliyoni 5, zizakubera igishoro mu bucuruzi, kuko umukobwa wawe yambwiye ko kuri banki bakwimye inguzanyo. Rero reka guhangayika, ikitabuze hano ni amafaranga. Nabyara umukobwa, kuko nkeneye agakobwa cyane, bwo nzaguha supermarket, rya duka guriro rinini, nguhe ikibanza kiri mu Bugesera n'isambu nini iri Rwamagana." Umukobwa aba yitereye hejuru ati: "Hanyuma se inda iramutse ivuyemo byagenda bite?" Umusaza ati: "Ceceka agakobwa we, nivamo azagutera indi, urazana iby'imiteto mu mafaranga." Aka karindwi. Umunsi umwe mu gihugu gishishikariza abantu kubyara abana benshi, hamwe ubyara bakaguhemba kubera ko bafite abaturage bake cyangwa bashaje, hari hateguwe gahunda yo guhemba umuryango wari ufite abana 14. Nuko hakaba imiryango imwe yari ifite abana 13. Umugabo amaze kumva iryo tangazo yibuka ko yari yarabyaye umwana hanze, niko kwegera umugore we amusobanurira yitonze ko yari yarabimuhishe, ariko ko byaba byiza agiye kuzana uwo mwana kugira ngo babashe kwegukana ibyo bihembo byari byateganyijwe, dore ko byari binatubutse. Umugore aramwemerera, umugabo anyarukira kuzana wa mwana. Akimugeze imuhira ariko ngo ajye kureba, asanga mu rugo hasigaye abana babiri gusa mu bana 13. Nibwo guhita abaza umugore ati: "Abandi bana ubatumye he, kubona amasaha y'irushanwa yegereje?" Nyamugore niko kumusubiza ati: "Burya wabaye ukiva hano, ukitarabuka nyine ugiye gushaka uwo mwana wawe, ba bana bandi nabo base baba basesekaye hano baje kubatwara ngo babajyane mu irushanwa." Aka 8. Umusore Federico we yahuye n'umukobwa aramutereta. Umukobwa aramubaza ati: "Mbere ya byose, ubundi ukora iki?" Umusore ati: "Ndi TC wa banki Nyamirambo branch." Umukobwa ati: "Wow!" Aterega mba nkeneye abasore nk'aba biyubashye, sinzongera gucuruza mituyu. Agurisha utwe twose, ajya ku micyo no ku myako nyine, ari nako atumira abantu bose. Nuko habura umunsi umwe ngo ubukwe bube, aramubaza ati: "Ariko chéri, TC niwe utanga inguzanyo?" Umusore ati: "Wapi, oya, TC bisobanuye mu magambo arambuye ngo toilet cleaner, ukora isuku muri WC." Umukobwa yahise agwa muri koma, n'ubu aracyasinziriye. Aka 9. Uyu mugabo we yacanzwe n'amasano, maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe i Ndera, aha ni mu gihugu cy'u Rwanda. Umugabo bamujyanye mu kigo bavuriramo abarwayi bo mu mutwe i Ndera. Rimwe muganga umuvura abonye ko uwo murwayi atavuga amateshwa nk'abandi, aramubaza ati: "Ese nkawe n'iki cyatumye bakuzana hano?" Uwo murwayi ati: "Ndakubwira." Aratangira ati: "Nashatse umugore w'umusumbakazi, umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi, azana umwana w'umukobwa. Bukeye data arongora uwo mukobwa. Ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ari we sebukwe, nanjye mba mbaye sebukwe wa data, nawe ababaye umukwe wanjye. Wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina, na nyina ahinduka umukazana w'umukwe we." Yarakomeje ati: "Haciye umwaka, wa mukobwa abyara umwana w'umuhungu. Uwo mwana aba murumuna wanjye, aba n'umwuzukuru wanjye. Nanjye nza kubyara umwana w'umuhungu. Wa mukobwa data yarongoye aba mushiki we kandi ari nyirakuru. Wa mwana w'uwo mukobwa aba se wabo w'uwanjye kandi aba na mwishywa we. Umuhungu wanjye nawe aba nyirarume wa muramu wanjye kandi ari umuhungu wabo." Yunzemo ati: "None rero ni sebukwe wa data, umuhungu wanjye ni muramu wa data kandi ari umwuzukuru we. Byongeye kandi uwo mwana arambyaye kuko ari musaza wa nyirabukwe n'umugore wanjye. Umugore wanjye ni nyogokuru kuko ari nyina wa mukadata. Nanjye ubwanjye ndi sogokuru wanjye kuko mbyaye mukadata, nkaba n'umugabo wa nyogokuru." Uwo murwayi wo mu mutwe mu gusoza ati: "Narabibatekerereje, babonye ari nk'amayobera, banzana hano banyita nyine umurwayi wo mu mutwe." Muganga nawe ako kanya akimara kubyumva baravangiwe, bahita bamuha igitanda aho ngaho i Ndera, ajya mu bandi. Aka 10. Mu nama y'umuryango, umurwayi wo mu mutwe muri uyu muryango nyine umwe yarahagurutse afata ijambo ati: "Umuryango wacu waravumwe, nta minisitiri, nta depite, nta dogiteri, yemwe nta n'umuduwaniye. Ahubwo iyo ntashyiramo akabaraga, nta n'umusazi tuba dufite muri uyu muryango."